Yes, Nikide News nk'ibisanzwe ishakira rukumbi ry'amakuru gizewe hano mu Rwanda. Inkuru igezweho ndetse inkuru y'amahano abantu batandukanye bakaba bagize ubwoba nyuma yuko hagiye humvikana kuba amarestora amwe namwe cyangwa se abantu bamwe namwe bacuruza inyama baragiye bagaburira abantu batandukanye inyama z'imbwa. Kuri ubu ngubu umukiriya umwe wagiye afite inzara ikomeye cyane yagiye muri restora, akimara kugerayo aza guhabwa ibyo kurya. Icyakora ibi byo kurya yariye aza gusanga ku gasosi bamuhaye kameze neza inyama irimo ari igitsina cy'umuntu. Aya makuru mabi cyane ndetse yiswe amahano akaza kugarukwaho n'abatandukanye. Hari byinshi cyane byasobanuwe n'ubuyobozi ndetse n'uyu mukiriya aza gutangaza uko byamugendekeye kugira ngo aze guhabwa inyama ikizwe n'igitsina cy'umwana w'umuhungu. Aya makuru ababaje cyane. Hari byinshi cyane byateye abaturage guhahamuka ndetse no kugira ubwoba. Mbese ibi ngibi byaba byumvikanye hehe cyangwa se niki ubuyobozi bwa gutangaza kuri aya makuru yahahamuye abaturage? Ibi ndetse n'ibindi bitandukanye nibikubiye mu makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko wareba munsi iki kiganiro cyangwa se munsi aya makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa se abone urasukwareba maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande. Uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndatuzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gatoya ubundi tuze tukuvire mu zindi musinko. Ibyirishyano ryumvikanye muri restora. Nonje kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News. Ukomeje gukurikira, iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe hano iwacu mu Rwanda. Kuri ubu inkuru ibabaje ndetse iteye agahinda yashenguye imitima y'abatandukanye ni inkuru yumvikanye. Ubwo umugabo yerekezaga muri restora gufata amafunguro maze akaza kujya afite isari aremerewe ndetse akomerewe, maze bamuzanira ibyo kurya bigizwe n'umuceri, salade, bakamuzaniraho akanyama, bakamuzanira ifiriti ndetse bakanamuzanira isosi nziza cyane y'umutuku. Uyu mukiriya aje gutangira kurya, icyakora ageze hagati arebye inyama yo mu isosi aza gusanga atari inyama isanzwe, ahubwo aza gusanga ari igitsina cy'umwana w'umuhungu. Ibyamuteye guhita atabaza akavuza induru cyane maze agahamagaza polisi iyahisiza igata muri yombi nyiri restora ndetse n'umuseriveri wari wakiriye uyu mukiriya. Uyu mukiriya waguye mu kantu bikomeye cyane ubwo yaryaga ibi byo kurya muri iyi restora. Iyi restora ikaba iherereye i Kampala. Icyakora kandi nyuma yo kubona muri iyi sosi asanzemo igitsina cy'umwana w'umuhungu nibwo yatabaje polisi, maze polisi yo muri aka gace imutabara bwangu maze nayo iza kureba ibyabaye. Ibi byumvikanye byabaye kuwa kane mutagatifu w'icyumweru dusoje, aho uyu mukiriya utarese utangazwa amazina yaje guhujya gufata ifunguro muri restora ikorera i Kampala. Icyakora ibyo yahaboneye bikaza guhinduka agahoma munwa. Ubwo uyu mukiriya yahegeraga muri restora ashonje bikomeye, yatumije ibyo kurya bigizwe n'umuceri, ibitoki bikaranze, inyama ndetse n'agafiriti, yemwe yongeraho n'utunyama tw'inka ndetse abasaba ko bamuhaye agasosi k'umutuku kugira ngo aze kubasha kurisha uwo muceri yari yasabye. Ibyo kurya rero bakibimuzanira, uyu mukiriya yatangiye kwica isari na cyane ko yari ashishikaye nk'umuntu wari umerewe nabi. Ubwo yageraga rero kuri za nyama ziri mu isosi nibwo yajombye ifurusheti cyangwa se ifoke, maze aza kubona ibintu bizamutse ari bindi bituma atanezerwa kuko yasanzemo ibyo avuga yuko ari igitsina cy'umwana w'umuhungu ukiri mutoya, ndetse uyu akaba avuga yuko iki gitsina ngo cyari kinasiramuye. Akimara kubona iyi nyama y'amayobera kuri we yahise avuza induru atabaza polisi ya Kampala, maze nawe usuka umutabara. Hameneka imodoka nyinshi cyane z'abapolisi zigota iyi restora. Hanyuma icyaje kuba nuko bari baje kureba iyi nyama idasanzwe bari basanze mu isosi, ndetse koko nabo bakabyibonera bakavuga yuko ari igitsina cy'umwana w'umuhungu ukiri mutoya. Polisi ikimara kuhagera
yahise ita muri yombi nyiri restora ndetse ita muri yombi n'uyu mukobwa wari wakiriye uyu mukiriya akamuzanira ibi byo kurya ndetse uretse nibyo ahita atangira iperereza ryihuse kugira ngo hamenyekane aho nyiri igitsina baba bamushyize kugira ngo bajye gufata iki gitsina bakigaburire umukiriya umuvugizi wungirije wa polisi mu mujyi wa Kampala Lick Osiege yirinze gutangaza byinshi yemwe yirinda gutangaza imyirondoro ya buri umwe uvugwa muri iyi nkuru gusa ahamya yuko batangiye iperereza mu gihe abakekwa bo bamaze gufungwa iperereza rikaba rikomeje kugira ngo hamenyekane aho nyiri igitsina yaba ari ndetse binamenyekane ukuri kose ku byerekeye iyi nyama y'amayobera Osiege yabwiye Daily Monitor ko polisi yatangiye gukora iperereza ahakekwa ko ibi byose byabaye ndetse hakaba hanakekwa ko iyi nyama yaba yaturutse ku wundi mukiriya baba bafashe hanyuma ngo bakaba bamuca igitsina maze bagashaka kukigabura abandi bakiriya icyakora kandi uyu muyobozi atangaza yuko iyi nyama y'amayobera yahise yohererezwa abaganga kugira ngo bajye kuyisuzuma bamenye niba koko yaba ari igitsina cy'umuntu polisi ihamye yuko nisanga iyi nyama idasanzwe ari igitsina cy'umuntu koko icyo bazahita bakora ari uguhita bakora ibishoboka byose kugira ngo hamenyekane aho nyiri igitsina yaba aherereye mu ibazwa ry'ibanze uyu mukobwa wakiriye umukiriya akamushyikiriza ibyo kurya ari kwiregura yavuze yuko atazi uko ibyo biryo byatetswe ahubwo avuga yuko nyiri restora yamuhaye ibyo kurya ngo abishyire uyu mukiriya ngo cyane yuko atarazi icyo bapfa ngo na cyane ko umukiriya yarinjye agasuhuza nyiri restora nk'umuntu baziranye icyakora nyiri restora agasigara avuga yuko ngo ibyo agiye kumukorera bizamuhindukira ibindi bindi akaba ari byo yabwiye uyu mukobwa wari wakiriye uyu mukiriya ibi ngibi bibaye nyuma yuko mu mujyi wa Kampala wari waramye ubusa abantu bakora ubucuruzi bw'amaresitora bakabukora mu buryo bwa kajagari ariko kandi iyi restora nayo ikaba yariri muri restora zari zarihanijwe none ikaba isigaragarwaho n'aya mahano yatumye abantu batandukanye haba bagenda umujyi wa Kampala abawutuye abawuriramo yemwe n'abawutekerezaga barushaho kugira ubwoba bukomeye cyane bakibaza ukuntu umuntu ashobora gutinyuka kuba yafata mugenzi we akamushishimura kugeza ubwo amushahuye maze agafata ubugabo bwe akajya kubuteka mu isosi ashyikiriza abakiriya usibye kandi kuba bamwe mu baturage bagize ubwoba hari n'abemeza yuko bene nk'ibi ngibi bikorwa n'abantu bari kwikura bari mu migenzo idaha Imana icyubahiro aho bemeza yuko ibintu nk'ibi bikwiriye kuba byakurikiranwa ndetse uwo bikoze akaryozwa iby'ibi byaha agahanwa yihanukiriye ngo kuko bene nk'ibi ari amahano mabi cyane ndetse usibye kuba sebya iki gihugu ariko kandi anatuma abantu batandukanye barushaho kugira ubwoba bwo kugenda muri aka gace n'abahagenda bakagenda bikandagira iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakira urukumbi ry'amakuru yise mu Rwanda iki ni inkuru iteye ubwoba amahano rusange amahano mabi cyane yumvikanye i Kampala aho restora yagaburiye umukiriya ibyo kurya birimo inyama igizwe n'igitsina cy'umwana w'umuhungu ukiri muto cyane icyakora polisi yo muri kano gace ikaba yarahise itangira iperereza kugira ngo hamenyekane aho nyiri igitsina yaba yarashyizwe turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi reba munsi y'iki kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa se abone harebe maze ukandeho n'akazogera kahaza ugakande uraba wemeje ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mukuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahari ko kandi mugahita muronka nimugire amahoro ya Nyagasani.